Dukomeje gushimira abantu bose tubana kuri uru rubuga bari mu Rwanda n'abari hanze bashaka kumva Ikinyarwanda. Nk'uko mubizi tumaze iminsi tugaruka ku mirenge igize igihugu cyacu cy'u Rwanda uko ari 116. Uyu munsi turi mu karere ka Muhanga, kamwe mu burere 8 bugize intara y'Amajyepfo, kakaba gafite imirenge 12 ikurikira: umurenge wa mbere Cyeza, umurenge wa kabiri Kabacuzi, umurenge wa gatatu Kibangu, umurenge wa kane Kiyumba, umurenge wa gatanu Muhanga, umurenge wa gatandatu Mushishiro, umurenge wa karindwi Nyabinoni, umurenge wa munani Nyamabuye, umurenge wa cyenda Nyarusange, umurenge wa cumi Irongi, umurenge wa cumi na rimwe Rugendabari, umurenge wa cumi na kabiri Shyogwe. Iyo ni imirenge 12 igize akarere ka Muhanga, kamwe mu burere 8 bugize intara y'Amajyepfo. Turashimira abantu bose dukomeje kubana kuri uru rubuga. Mukomeze muduhe comment muna subscribing. Murakoze.